Reka twongere tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza nshuti bavandimwe duhurira kuri uru rubuga aho tugiye tubagezaho amakuru atandukanye abari kuvugwa by'umwihariko ku ngingo zirebana n'umutekano. Nibyo amahoro y'Imana abane namwe. Turi kuri uyu wa kabiri ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 11/2023. Aho tugiye kugaruka ku makuru akomeye arebana n'umutekano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, aho kuri uyu munsi FARDC yamaze guhindura tactique z'imirwano, bakaba bageze muri territoire eshatu icyarimwe baharasira icyarimwe. Ni mu gihe kandi kuri ubwusu 25 zatangiye kuzamuka zerekeza mu misozi miremire y'Irucuru, ndetse zikaba zikomeje kugenda zigira ingaruka zikomeye ku baturage. Nibyo koko intambara imeze nabi muri territoire ukoresha tu Rucuru, Masisi ndetse na Nyiragongo. Ubwo muri Nyiragongo n'undi nahakomeje kubera intambara z'ubutaka mu kibaya cya Kibumba. Kuri ubu bimeze nabi, hariyo BM 3 cyane, harimo BM 3. Dusimbutse kandi muri territoire ya Masisi bari mu misozi ya za Kirorirwe ndetse n'imisozi mitoya ya Kicuko. Basimbukiye kandi mu mirwano n'ubundi itoroshye muri territoire ya Rucuru. Ahangane muri Bambo na Kishishe. M23 muri Bambo rwose kuri ubu ngubu yamaze kuba yarenze imisozi FDL ifatanyije na FARDC. FDL ikaba yacyo gukora gakoryo irasikirare cya Rwindi kugira ngo M23 itabone uko iri bwambuke. Ndumva ikomeje gukora bya bindi bya boss wabo President Felix Antoine Tshisekedi, aho yavuze ko aho kubaka ikiraro azubaka batangiye kubisenya. Batangiye gusenya ibiraro. Gusa ikindi turi buze kugarukaho. Ikindi turi buze kugarukaho imiryango y'abarundi iri mu marira akomeye nyuma y'uko abasirikare bayo baguye ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Twibutsa kandi abadukurikiye ko ababa bashaka kubona amashusho ndetse n'amafoto y'ibirebana n'ibikomeje kugenda bitangazwa ndetse n'ibikorwa bitandukanye bajya muri groupe. Kujya muri groupe no kureba munsi muri comment ukabona ahantu hari link ugakandaho maze ukaza muri groupe ukajya ubona amashusho ndetse n'amafoto y'ibitandukanye by'umwihariko biba biri kugenda bibera ku mirongo y'imbere y'urugamba. Reka duhere ku mirwano ikomeye. Hari ku Isaha ya saa moya n'iminota cumi n'itanu urugamba rwambikanye muri teritwari ya Nyiragongo, niho hafi hagoma. Yego, niho batangiriye imirwano. Byatangiye bundi mu masaha yari yambwiye mu gitondo ko amakuru abonye ari uko bya bimodoka bya BM bizamaze guhaguruka bizamuka byerekeza Inyiragongo. Bagezeyo rero bakora ikintu cyitwa intambara, batangiye kurasa, ariko igitangaje nuko ubu ngubu soko y'inonoho yatangiye kugera. Yazamutse rwose, shukurana amaze kumbwira ati irazamutse. Mu gitondo batangiye bakoresha drone. Bakoresha drone mu kugenzura no gufata amakuru. Nyine bundi batangiza drone bagafotora, bamara gufotora bakajya gutanga amakuru y'indege iri bukore, bakajya gutanga amakuru ku ndege ikaza noneho. Ako se ubundi batsindwa gute kandi FARDC sindwa gute kandi mbombo ni ibikoresho ifite n'ikoranabuhanga, ubundi bigenda gute? Ariko wigeze ubona ikarita M23 ifite? Nayibonye. Sinzi umwana nigeze kumva arimo arayikubwiraho muri bariya ukunze kuvugisha. Ariko ndakubwiza ukuri, iriya karita waba uyifite udafite abasirikare? Wafutira karita ingana kuriya udafite intwaro? Ukuntu ishushanyije ni uburyo bwa gihanga. Ubwo umuntu ushushanyisha intoki atifashije software runaka akabikora kuriya aba ari umuhanga nyine. Ni ikigaragara ko aba bahungu bari kurwanira ku butaka bwa, bari kurwanira muri gakondo, bazi neza ibice. Aricara agashushanya akavuga ngo umusozi n'uyu, hari inzira iyi n'iyi, umuhanda n'uyu nguyu. N'ubundi iyo bajya kurwana bakajya kurwanira usaho nyine. Gusa Bwana Bertrand Bisimwa n'iki yatangaje ku bijyanye no kurasa ku baturage n'iyi mirwano? Bwana Bertrand Bisimwa yagarutse ku biri kuba ndetse atangaza ibiri kuba ku baturage, aho yagize ati update Nyiragongo Rucuru Masisi ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 11 2023 saa 1:15. Akaba yakomeje agaragaza ibiri kuba, agaragaza ibyago bikomeye muri rubanda, akaba yagaragaje ibiri kuba ndetse n'igisubizo gishobora kuba cyarangiza ibi ngibi. Aho yavuze ati kuva mu gitondo ibice bitandukanye birimo Kibumba, Buhumba, Kishishe, Bambo, Kirorirwe hakomeje kuba hagwa imvura y'ibisasu. Noneho rero dore naho haciye iminota igera kuri 11. Ubu turi ku isaha ya saa sita zirenze iminota. Yes. Turi buze kwa prodinga kuba isaha wenda ya saa saba. Hey, haciye iminota rwose mikeya cyane. Lawrence Kanyuka yari yanditse mu gitondo ariko arongeye arandika ati amakuru mashya. Saine n'iminota 30
za mu gitondo ibisasu byatewe n'ingabo za leta ya Kinshasa birakomeje ku mpande zose. M23 irakomeza umurongo wayo wo kwirwanaho ndetse inarinda abaturage b'abasivili. Ati inkuru irakomeje, wavuze ko inkuru ikomeje bivuze yuko ari bukomeje kugenda ari butugezeho andi makuru. Yego, urabona ko ibintu nago byoroshye. Buri ngoma we nta kintu yatangaje. Wiringoma ntabwo uyu munsi yatangaje, yatangaje ku munsi weje nibwo yatangaje ko ihuro rya guverinoma ryatatse position ya M23 ibango, ndetse avuga ko M23 defendait avuga ati irakomeza irwane kuri kuri popira ku baturage ibarinda nyine ibitero by'ubugizi bwana. Ariko zareba aba bagabo baranakorana ukuntu amakuru dutangira tuyahabwa na bisimu noneho umuvugizi wa politiki mu bya politiki Lawrence Kanyuka agahita atangira nawe uguhita avuga ahubwo uyu nguyu nyine wiringoma yego atangira kuvuga kw'isa byibura yisasa itari kuvuga ukuntu byagenze akenshi na kenshi atanga detaye ku rugamba rwagenze. Gusa shukurani mu mwanya maze kumbwira ko su 25 25 zatangiye kuba zajya muri kibumba ndetse babonye zitangiye guhaguruka, bivuze ko urugamba rugiye gukomera. Urugamba rurakomeye ariko buriya hari ikintu utaruzi. Wari uzi ko buriya ku rugamba kajugujuga ari mbi kurusha su 25 ariko gute buriya siko ijya hejuru cyane mu kirere ibiri ku butumburuke bwo hejuru cyane. Ndetse kandi kindi buriya su 25 zirasa ibibombe gusa, ntabwo zishobora kuba zacyaho imbunda ariko kajugujugu ibi ufite ubushobozi bwo kwa droppinga bombe ikagira ubushobozi bwo kuba installaho imbunda ziri automatic. Buriya imbunda ziri automatic ikamanuka neza. Urabona hani imisozi ibiri ihurira bahita ngo iki hani imisozi bayase oya urabona nk'iyi misozi y'imasisi uko ntigimeze imeze nk'amabimbu kuntu hari ihurira mu hasi ye misozi nago nzahanihura bwo se ni muri joye oya hasi niba ari bubahita urabona imisozi birahani nyine ndabyumva ibyo ndabyumva hasi none akenshi aba ari imanga cyangwa se nyine hari ikibaye yego kugeza ubu ukuntu bimeze imisozi ibiri n'ibihura umwe uramanuka ukamanuka hasi undi icyo twakita kuri top bigera hejuru kamanuka hasi kuri down down yaho none undi ugahita utangira harya hasi biho nimba ari mu mubande ashobora kuba uri mu mubande we mu mubande ubwo iriya kajugujugu ishobora kumanuka mu mubande mu hasi kamanuka ikihengeka iri imbunda ziri automatic ikitirasa abantu bahari ikana droppinga bombe mu buryo bwo ariko score burijya hejuru cyane ariko witonde ari kindi kintu wavuga ko ari amahirwe y'abarwana ariko se abitabara se kajugujugu niba yoroshye kuyirasa abita iba yoroshye ariko nyine nishobora kuba yahemukira abantu bahanganye ubwo se yaba ariyo mpamvu bataratangira gukoresha izi drone ko numvishije nazo ngo zijyaho ngo imbunda bo urumva izi drone ziri gukoreshwa cyane cyane mu gufotora kuko zifotorera mu birometero byinshi bavuze yuko mu birometero byibura 5000 yatanga ifoto neza. Ariko ni mu birometero hejuru ibiri hejuru cyane ni intera ndende cyane bivuze ngo no kurasa ubwo yaba igiye kuba nka soko y'ikongo ko wavugaga ko kurasa kwa soko y'ibigoye kandi ikindi buriya soko igira umuvuduko ku rwego rwo hejuru buri ifite revolusiyo zishobora kuba zihingahinga za moteri na kiriya kidrone bazanye cya SH ngo nacyo ngo kigira umuvuduko munini cyane iminota 30 ngo yabivuye hari yigeze ikintu buriya impamvu ujya ubona SCOI 25 FARDC zikoresha mu buryo yigengesiriye buriya ni intira n'amakuru yamaze kongeraho rwose buriya niyo mpamvu ubona kenshi batinya kuzikoresha ko babanga ko zishobora kwangizwa n'iyo ventu ugasanga bikize mu kaga gakomeye leta ya Kinshasa bikomeje rero kugenda bigaragara ko n'ubundi ari ibyago bikomeye. None dusimbuke aba barundi urabona ibyaba ari ibiki abarundi bashize abarundi urumva nyemerera mbanze njyaho inkuru iri ngusomere nkubwire ko ibintu bimeze imiryango iri gutabaza amazina y'abarundi ariko tutarajya ku barundi neza twababwiye kare ko wenda ashobora kuba rutabyumvije M23 amaze gufata agace ka kishisha ahabera ubwicanyi bukomeye cyane umunsi wejo
ndetse na mbere bwigeze kuhaba umwaka ushize yakishishe bira byageze no muri UN bose bakagenda bafiri abantu benshi rwose bafiri abantu maze FRDC yitana ba mwana na M23 kagitanga ibimenyetso bitandukanye nyemerera inkuru rwose umpakanye nyisomera abantu bumva ikintu bimeze gerageza akaba ari imiryango y'abasirikare b'u Burundi bishwe na M23 bari ikabiri mugirahiro imiryango y'abasirikare b'u Burundi boherejwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iri mugerero nyuma yuko abayo baguye mu mirwano yabahuje n'umutwe w'inyeshyamba wa M23 mu minsi ishize nibwo bamenyekanye amakuru yuko ari abasirikare b'u Burundi bishwe na M23 abandi uyu mutwe ubafata mpiri na bagenzi babo bo mu ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakaba ari bafatanyije urugamba ni nyuma y'imirwano ikomeye yasakiranyije impande zombi mu bice bya teritwari ya Masisi ndetse na Nyiragongo amakuru aravuga ko u Burundi abagahisemo guha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ingabo zo kuyiha umusada nyuma y'amasezerano y'ibanga yasinywe hagati ya President Evariste Ndayishimiye ndetse na mugenzi we Felix Antoine Tshisekedi Chilombo wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akuru burera abasirikare 12 bari mu mwo ufite ipeti rya majoro nibo bimaze kumenyekana ko baguye mu mirwano ya FARDC ndetse na M23 barimo Major Ernest Gashira hamwe ufite nimero matricule cyangwa se nimero iranga uyu musirikare ariyo SS 16777 akaba yarapfuye afite imyaka 43 y'amavuko ndetse apfa ku munsi wo kwa kane w'icyumweru gishize nibwo uyu yashize ubuzima abandi ni soruda do premier class Evariste Uwimana ufite nimero matricule HR 28964 soruda premier soruda class gardien Uwimana wari ufite nimero matricule HR 26362 Kabiri Ajida Ezekiel Ndayishimiye bakunda kwitwa Bwazayi wari ufite nimero matricule ya 7631 CH 4686 na Kapural Chef Jerome Kabula wari ufite matricule HR 14421 na soruda na premier soruda class Freri Mbasa Masabarakizwa uzwi nka Masabo wari ufite nimero matricule HR 27642 Kabiri ni mugiye kandi abivuganwe na M23 kandi ni soruda ni premier soruda class Maline niyo nkuru wari ufite nimero matricule HR 27861 na Caporal de Chef Edouard Nimbesha wari ufite nimero matricule HR 17661 na soruda na premier soruda class Désiré Sindayihebura wari ufite matricule HR 26970 na mugenzi we méthode niyo nkuru wari ufite nimero matricule HR 27864 n'uwitwa Jean-Luc niyo nkuru uvuka mu ntara ya Rugi ndetse akaba yarafite ipeti rya premier soruda class Meshak niyo nkizo wari ufite nimero matricule HR 27751 ni mugiye kandi umusirikare M23 yerekanye M23 yerekanye umwe mu basirikare bafashwe impiri wakabavuga ko afite ipeti rya premier soldier class yitwa Melanche Ndikumana ufite nimero matricule 27742 ndetse uyu musirikare ari mu kigero cy'imyaka 30 aracyari mu maboko y'uyu mutwe M23 mu gihe akomeje kugenda hakorwa raporo kugira ngo wenda bizatangazwaho abasirikare bazajyanwa amakuru kuri ubu ngubu bari kuvuga ko muri iki cyumweru ubwo abasirikare bose aribwo abasirikare bose bazashyingurwa mu muhango ugomba kuba mwibanga rikomeye uri kubyumva uyu muhango uzaba mwibanga bikomeye kutari kumbaza impamvu ari iki mbwira ahubwo mbwira impamvu ngo nuko leta y'u Burundi idashaka imiryango yabo y'abantu bose imenya iby'urwo rupfu rwabo ikindi kandi ngo ntibashaka gutanga umucyo kukishe bari abasirikare nk'uko impirimbanyi Pacifique ninehazwe yabitangajirije bamwe mu bagize mu bakurikiranira hafi bijyanye n'amakuru yego aho byakomeje bitangazwa ko leta y'u Burundi iri guteganya gushyingura bari abasirikare nyamara hari imiryango myinshi itagira amakuru ndetse idafite amakuru ku babo baguye mwiramirwa abatanze amakuru bavuga ko gushyingura abasirikare baguye mu ntambara ya M23 muri Congo birimo bikorwa mu buryo butangaje
kirazira ko bashingura aho bashingura babishobora kubera rimwe kirazira kandi ko imiryango y'ababuza babo ibimenya ndetse ubwo ntibemerewe no kurira kandi kantu cyane rwose nico kintu cyo mukwirinda ko hari abahurira mu gushingura baziranye ugisirikare cy'u Burundi kiragerageza kumenya ko buri muntu buri munsi abashingura umusirikare udakomoka mu ntara imwe n'umugenzi ikindi ngo gushingura biba bihagarariwe na ofisiye woherejwe n'ibiro bikuru bya gisirikare mu gihe umuhango urangiye ofisiye ngo ahita yigendera agasiga abwiye ababuza babo ko ibisigaye bazabibariza mu biro bikuru by'igisirikare ni mu gihe bakomeza bati abatanze akuru bakomeza bavuga ko umuryango ugeze mu biro by'ibikuru by'igisirikare cy'u Burundi kugira ngo ugire icyo ubaza uterwa ubwoba ukabwirwa ko uwapfuye yapfiriye mu kazi bityo ko nta mucyo ujya utangwa kuko bihanwa cyangwa kuko bitemewe n'amategeko ya gisirikare amakuru akomeza avuga ko mbere yuko ubundi bwohereza abasirikare babwo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byumvikanye ko Kongo isake yishyura ibihumbi bitanu kuri buri musirikare wese w'u Burundi uzoherezwa urumva iyo business ibihumbi bitanu z'amadolari aya mafaranga rero yongera Felix yahaye ndayishimiye amafaranga ukamakanye wende ibyo ntabwo tucyari kunshaka ibizabitwemeza reka dukomeze iby'inkuru mu gihe u Burundi buhabwa aya mafaranga yose imiryango y'abasirikare baguye mu mirwano na M23 nta mpuzamari bahabwa nkuko bigenda ku bandi nyine bashobora kugwa mu butumwa wenda nk'ubwa UN cyangwa ubundi bwa ari bwose urabyumva yego mbo kugeza ubu amakuru avuga ko u Burundi bwohereje muri kivu y'amajyaruguru bataye 3 zo gufasha FRDC guhangana na M23 ndetse hari amakuru avuga ko bagaba buri no gutegura kuheza batayo ya kane ngayo nguko iyi ni inkuru yanditswe na bwiza.com nibyo nkubwira urabona izimpfu urabona abana b'abarundi no rero FRDC icyo utarenze ingohe ejo bundi hari abana baturutse igoma yego nayo nabivuze yego hahagurutse none uhabandi bazuti bavuye hehe bavuye kisangana bagiye mu mahugurwa nanone yo gukunda igihugu no kwitegura kijyanye n'ibintu ariko ibi bintu sinzi impamvu n'urubyiruko rwinshi na demokarasi ya Kongo bisa naho rukomeje ngaba rwose kandi n'abantu bajijutse abana biga muri kaminuza bajijutse bizaga muri kaminuza ubu bataye amashuri bagiye mu ntambara wenda yaba bari bafite ikintu barwanira cyumvikana byagera ishingiro naho ubundi urumva ni ukubya ku betting amagara yabo kuko intare zasarambwe hari umusirikare bita John Imani Uramuzi niwe ntare za saramu ntare za saramu rwose niwe ahubwo uziko mbere ngiye nagira ngo ni FRDC kuko nabonaga ahantu hose wese yanditswe ubanza n'ubundi ashobora kuba yaravuye muri FRDC yakoreye FRDC kuko ntabwo yagira buriya bunararibonye atarigeze akora igisirikare cy'igihugu ngo amenye Febrese zabo n'ubundi tukiri muri iki gihugu hari indi nkuru yambabaje shukurani yari yabimbweho gatoya abakozi batanu b'umuryango utabara imbabare bashimukiye muri teritwari ya Fizi urabona imodoka zatwitswe ku zingana ajya ibiro bigahita binyibutsa video nabonye mu gitondo y'abaturage bari kwica umuntu bira bintu nabibonye nanze kubishyira muri group kuko byateza ikibazo abantu umuturage umwe afite umupanga ako se n'igihugu hari ibintu nibaza nk'igihugu kibona ibintu nka biriya nikibe cyafatiye ya mbere mu kuzamagana ngo byabereye muri Fizi n'ubundi ni muri Kivu y'amajyepfo oya bira bintu rwose nibiza ni naho wabereye ibi hano ibingi bibi nabyo by'uyu muryango utabari babati tubwire ibyi inkuru nzirikana uri amuntu bagire nabakanye gato iyi nkuru rero iyi nkuru ni imodoka zatwitse nabakozi bo muryango utabari mbabare bagera kuri batanu bashimutuye muri teritwari ya Fizi mu gace ka Magera nako muri Mugera hanyuma rero imodoka zabo izo bari barimo ziratwikwa zirashya zirashira ibiri niyo byabaye mu gitondo cyo kuwa 13 ukwezi ko no gushyingo umwaka w'2023 mu masaa 3 n'igice abakozi batanu mu muryango ufasha imbabare uzwi ku izina rya CHECDD bashimutiwe rero muri teritwari ya Fizi mu gace ka Mugera nyine nkuko nari natangiye mbikubwira ku muhanda uzwi nka Rumbi Kananda
muhanda wa Lumbika nande abangaba rero ngo abari bari kumwe nabo nabo bakoze nyine bari bari mu modoka bageraga kuri 15 oya ni modoka zageraga kuri 15 bari mu murongo nyine bagenda noneho biza kurangira ziguye mu gico cy'abagizi banabi bamwe bemeza yuko ari abawazarendo nabo basigaye muri biriya bice byo muri bikorwa by'ubugizi bwa yego rwose birangira rero bazitwitswe zitwitse zitwitswe noneho banashimuta abari barimo nyine urumva ni ikibazo gikomeye kandi n'imiryango ibarashe gufasha bene igihugu ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu bikorwa bitandukanye ariko urumva batangiye kugirirwa nabi cyane rwose benshi rero baremeza yuko ari abawazarendo ariko muri iyi minsi muri Kivu y'Amajyepfo harimo intambara ikomeye abavuga ikinyarwanda barimo baricwa ngira ngo watangiye kubona ama video arimo aracicikana barimo barakubitwa ibibando se yanteye igikomere gikomeye barimo barakubitwa ibibando barimo barakubitwa impanga ikiremwa muntu rwose bya bintu uko byasa kose urabona ni nka genocide ubundi ni genocide rwose ya nta kundi imiryango iharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu igomba kugira ikikora ikibazo ni kimwe nonese M23 akitabaza buri munsi nyine nange nkabankomeje kubona abaceceka no wowe umbwira ngo nago bavuga ngo baravuga ngo nitume nyine abavuga usanga bawenda nko muri UN bageze icyo batangaza gake bagasohora akantu mbese ntihavugwa ati leta ya Kongo tuyitegetse ibi nitabyubahiriza twe turakora iki ngiki nk'umuryango mpuzamahanga nicyo ngaho mbwire iki kintu cy'inzara muri Goma ute igoma kunyuma yuko iyi nzara urayibona ute ko imihanda yose yafunze kandi yafunzwe ubu none ese ubundi reka twibaze M23 ubu ngubu iramutse ifashe saki byagenda gute ko saki ubu tuvugana ariho bari ariho hantu barimo barahahira honyine wenda harangiye ndatekereza ko kugenda gute harimo ingabo barabayirwe bari muri Springbok bazakora ibishoboka byose babuze M23 kwigarura niko wenda ntekereza wenda bikaba izinane za sarambwe si M23 ndakeka nubwo yafata abaturage nibwo bagira ubuzima bwiza kuko nta muturage ndabona ushinje M23 kwimuhohote urumva oya ngenda avuga kujyanye n'umujyi wa Goma erega bafashe saki FARDC na Springbok uravuga abo ngabo ba MONUSCO basa nk'abigira inyuma kugira ngo nyine baba bavuye mu mujyi wa ndebe by'umufandimwe Juste Kabumba amaze gutanga yes baba bavuye mu mujyi wa Sake ariko bagasigara bameze nk'abarinzi umujyi wa Goma icyo gihe n'ubundi imihanda baba bayifunze kuko bari gufunga imihanda iri hehe iri mu bice biturukwamo aba M23 urumva umujyi wa Goma noneho wakongera kurya gute bazajya bagikavuma ibyo ngibyo bishobora guhurirana nuko M23 iri mu bice biriya bice bya Nyiragongo ishobora gushiduka ikibuga cy'indege yakizingatiye yagifashe umva se byagenda bite umva Juste Kabumba amaze gutangaza ubwire bya Springbok FARDC ete MONUSCO no continue yagize ati Repubulika ya Demokarasi ya Kongo operation Springbok FARDC na MONUSCO turakomeza gushyigikira FARDC kurinda abasivili n'abantu bimuwe n'imirwano yabereye mu mashyaruguru ya Kivu dukurikije inshingano zacu umuvugizi w'igisirikare Lieutenant Colonel Kevin Byabato umuvugizi w'igisirikare cya MONUSCO nubwo rero yatangaje n'ubitangaje hari gihe atangaza ibi n'ubundi akagaragara ibikorwa n'ubundi by'ubugizi nange nibyo narinjye kukubwira ibi ngibi birimo biraba mu gihe abahunga bavuga yuko barimo barasahurwa bakanagirirwa nabi amatelefone ngo batangiye kuyajagajaga sinzi uwo numvise ariko reka ko wareka muhamagare bimeze bite bibi ukuntu aduhe story y'ukuntu inkazi harya ni amatungo y'amaguru amatungo bayamutwaye barayamutwaye atwumve ko murongo tumwumva tubwire harya kawaya niwe mushaki kayabaga imushatsi ariko akuru ubu yambwiye ko yagiye Goma ariko ngo yari yasubiye ahora n'urufa gusenya ntago bizora bose kawaya ngo imatungo y'amagufi bayatwaye kanumva ngo bizora urumva na hari connection zawo zitoroshye ntago zoroshye bababuza ama network allo kawaya wiriwe neza twari turi mu kiganiro adwa idonido gatoya twari dukomoje ukuntu ibintu byifashaho nga ukuntu amatungo yawe byagenze twari turi kugaruka ku bikorwa biri gukorwa na wasare Springbok ngo yiteguye kubatabara kubera iki muri mo murarira cyane kandi ngo ihari bimeze bite turarira cyane kuko nawe ufasha n'ubundi twari twatangira kugenda duhabwa ubufasha bw'iki se sinabonye ingabo sahirwe saragose umujyi wa saki umutekano ntucunzwe kubaza ubwose
ndetse nako zakuyeho ubusambo bw'abajura bukomeje kwenda bugaragara mu ngabo za Republika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na Wazalendo. Wazalendo. Ese ubundi Wazalendo ikorera hehe cyane cyane mu bijyanye n'ibikorwa byo kwambura ko hari amabariyeri FRDC birimo ibacisha ku ruhande bigenda gute muza guhura n'aba Wazalendo gute kandi mu nzira hagiye harimo aba FRDC bafunze imihanda? Wazalendo na ahantu ifite ikorera ahubwo no kwango Wazalendo bitse na karagasozi ka mushiki gasa naho kagoswe na Katanyama ndetse Katanyama murazi neza ko ari ingabo za Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo zirinda kari agace ka antene za mushake ndetse zifatanyije n'ingabo za Leta ya Kongo kishyize FARDC kugeza amagingo ya rero muzi ko bazamutse kuri ziriya antene kugira ngo barebe ko batangurukanwa n'umutwe w'inyeshyamba arimo Vetra kugira ngo batazafata uriya musozi. None kwango bigenze gutyo bitewe no kubamenye ko bamenye amakuru ko ari abaturage n'ubundi bagiye bahunga bagasijya ibyaho ndetse n'ikibazo cy'imirwano imaze iminsi n'ubundi ivuga muri teritwari ya Masisi ni ukuvuga ngo kujya birara mu mirima y'abantu ndetse no mu mazu y'abantu bakagenda n'ubundi bafata amwe mu matungo yagiye hasigara ndetse ndavuga n'ibyo kurya n'ibikurya n'ubundi kuri ubu ngubu nuko nabyo byakomeje kuza bisaburwa mu bice bigiye bitandukanye. Yego uharya wowe nawe mu munota umwe tubwira ibyakubayeho bijyanye ne ejo tubwira Wazalendo bagusahuye bimeze bite? Ubu ngubu nuko abagore no kumusoje nuko baratahuye batoye amatungo yanjye nayo nororeye bigeze aho ngaho baza kwambura n'amatungo yose yamabukwe yamabukubyara umugore wanjye nayo sayahuye atubayatwara kugira ngo kugeza amagenzi akintu nasigaranye. Yego. None se kubishyanye no kuba bivugwa ndetse binatangazwa ko nyuma yo kwiba abaturage basubira inyuma bakarwana bari gusaranganya ibyo bigenda bite? Ndavuze. Ejo Shukurani yarambwiye ngo aba Wazalendo bari gusubiranamo kubera ibyo bari kwiba abaturage kubigabura bikabananira. Byo biri kugenda bite? Bagapfa nyine ibyo basahuye. Iyo bakomeje kugenda bapfa n'ubundi iyo nuko ngo iyo batabigaba iyo hatabayeho kumvikana ku mpande zombi ndavuga ku byo babibye nyine kuba Wazalendo nuko ngo atazamuka umwiryane udasanzwe kuko nuko ngo iyo bankagurutse nkagurutse banyimbye amatungo yanjye nuko ngo iyo bigenze gutyo nuko bahita bayabaga bakagabana nuko ngo iyo habayemo urusha mugenzi we bita bindi. Ariko hari ikindi kintu nagize amatsiko ikijyanye n'imitwe itwaje intwaro ngaho muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Kuki usanga harimo abajenerali benshi mu mitwe itwaje intwaro biba byagenze bite? Kawaya ndimo ndakubaza. Yego. Hari abasirikare n'inyeshyamba zo mu iyi mitwe itwaje intwaro. Kuki kenshi usanga ngo generali kibido nyine ubona ari aba generali benshi mu mitwe itwaje intwaro ni ari amapeti bayakuraye Kawaya ntabwo tukumva reka Kawaya tube tumwe reka tugushimire kandi tukwihanganishe harangwa iminara ngo imwe n'imwe nayo yagize ikibazo cyane cyane sosiyete ya Orange ngo ibona ama network ari uko bari ruhande rw'u Rwanda hariya kuri petite barriere ikindi urumva ni ikibazo gikomeye ari amapeti ngo barayiha kuko ushobora gusanga nkuri abafashe wa FRN ngo ni generali kandi ubundi hari arama nyine generali ntagomba kuba ari umwofisiye kamem yari afite amahugurwa ya gisirikare afite skills ziri required kuri military science na generali wambaye isengeri baniganyesha ubanisha afite ikibazo gikomeye cyane kugeza ubu ngubu kandi ikindi kintu gikomeje kugenda kigaragara iriya mitwe yitwaje intwaro ubundi ijya gutangira byagiye bitangira nk'uko waza n'abazamu wenda ugahinga tubare wenda ufite nk'ifamu nk'igihe gitari cyangwa ufite nk'ifamu cyangwa ahantu mvuka ngiye bahinga imyumbati myinshi igihe ugahinga wenda nk'ifamu ukaba ufite wenda nk'ifamu ifamu ni inka nawe ntago imyaka ntabwo igira ifamu oya ndavuga ifamu y'ubworozi ukaba washyiraho abantu ni nk'urugero bayicunga ikaza kurangira
babantu barabashumba bahindutse umutwe witwaje intwaro kuko babaye intwaro bagatangira guhotera abaturage. Kuko niwe uzumva ngo za mayimayi kibido mayimayi domi mbese so amugani wari mayimayi nyatura mayimayi kibido mayimayi iki mayimayi shambye mayimayi shambye birose bishambuke birose bishambuke ubwo biba bifite aho bihuriye n'uwabashinze uwabashinze yine noneho bakagenda bagaragara mu bikorwa by'ubugizi nuko ubundi bira byagiye biza usuko na FDR ririmo ibice byinshi ariko ibyo byo byagiye bigira ingaruka zikomeye ku mutekano kuko nka biroze bishambuke muri mu ntara kivuye amajyepfo rwose abanyamurenge yagiye bahemukira meze nabi cyane kandi biriya leta ya Kinshasa yakabaye ibihagarika kuko kenshi usanga isira ntwaro bakoresha nimero buri imbunda igira code zibasanditseho ntabwo ni nimero matricule ni code number ibiriho nimero igaragaza aho uwayiguze aho yakorewe ibintu nk'ibyo rero urumva savuye muri FARDC ari ntibakurikirana uko zageze mu iyo mitwe ntabwo bishoboka twasoresa naha ngaha dushimira ababanyi natwe batarajya muri groupe no kureba munsi ya video ugakanda kuri linki maze ukinjiramo tubashimire cyane mukomeze mugubwe neza.